Umugore we utwite yagiye kwa muganga, maze muganga amaze kumusuzuma amubwira ati ejo uzagaruke wiyogoshe kuko bigaragara ko ushobora kubyara. Kubera ko atashobora kwiyogosha kubera inda nyine, abwira umugabo ati fasha unyogoshe. Umugabo ati zana urwembe. Umugore aruzana. Nuko umugabo ageze mu mayasha arambwira ati ngaho rogengike mbone ko mpogoshe. Umugore aramubwira ati urabona se ndabishobora. Umugabo ati njye niko mbigenza nyine. Ati iyo ndimo kogosha ubwanwa ntengeye ku munwa nyine nkabona uko niyogosha.